umuntu akumvise wagira ngo ikibanza ikibazo cy'uyu mudamu kije none ariko amateka nimo ndeba you disputed no kuba asabwa kwimuka nuko uva mu uhe mwaka umushinga utangiye umwaka ushize dutangira kubaka wa 2020 yego narimwe ngira ngo urimo urahuza ibintu bitandukanye niyo mpamvu navuze ngo habaye hari ibindi bibazo kiriya kibanza kigeze kugira ndindukuye kubihuza niyimurwa ry'inyungu rusange biri butandukane bite kandi muri mu mwishyura ruko mukemuye ibya mbere reka mbibutse ko hano mu Rwanda hari kompanyi yitwa Wise Way Rwanda ikorera mu mugi rwagati mu nyubako ya Makuza Peace Plaza ku muhanda KN4 Avenue muri etage ya gatatu Block B umuryango wa 15 iyi kompanyi ikaba itanga serivisi za air ticketing cyangwa se travel agency kujyana abantu kwiga mu mahanga no kubasabira visa mu bihugu nka Canada, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuholandi, Ubwongereza na Ireland. Iyi kompanyi ibafite umwihariko ku banyeshuri batsinze neza ibizamini bisoza amashuri yisumbuye kuko ibafasha kubona scholarship zo kwiga muri kaminuza zo muri Canada aho umunyeshuri yishyurirwa amadolari ya Canada 10,000 maze nawe akishakira amadolari ya Canada 5,000 bisigaye. Ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788242492 cyangwa se mukabandikira kuri email yabo Wise Way Rwanda mu ijambo rimwe @yahoo.com. Oh papa bebe ndabose shandi ho wa mugabo byagenze bitese kandi umuntu ubona ukuntu ndi kwishimagura ahantu hose imiburu ko yandenze wa mugabo ntabwo ntaguramenya salon la beauté itandukanye n'izindi salons ni salon y'icyitegererezo iri hari ku gisozi rwose hariya kuri Erika munsi ya Romantic Garden cya Romantic Garden ko mtanzwe mpaca se ntayibona aha inyarukirayo baragukoraho ryake bogusha abagabo basuka abagore batunganya abana mu mutwe ndetse babakorana za dread byose Papa bebe iyo sarase nawe ntaguyizi ahora n'icyo yamayizi se akaba ari kumbwira gutyo ko bakora neza bigeze aho ngaho nakaba mfite ino miburu yose mfite iriya saro nange mbafiteho ubuhamya kuko nabo bankoreye ku bukwe bwanjye n'abakobwa bari bangaragiye erega niyo mpamvu twaziye kugiye tudatekereza abakwe ariko wa mugani mpamvu mwasaga neza muri saro la beauté tugukoraho rikaka wifuza ibisobanuro cyangwa ibindi birambuye wahamagara kuri telefone 0782 3234 84 cyangwa se kuri telefone 0788 41 42 023. Kanero ryabo n'izindi saro nuko abageni babasanga mu rugo. Erega nawe waba wiyubashye ufite ibyo uhugiyemo bagusanga mu rugo. Bakora makeup ku bageni, basiga inzara, mbese ntacyo wahaburira. Gana saro do coiffure la beauté, nawe umwe mu basirimu babereye umujyi ukeye. Reka tubahe ikaze rero nshuti bakunze ikiganiro cyacu ku karubanda nk'uko bisanzwe muri iki kiganiro. Uyu munsi rero turi mu mujyi wa Kigali mu biro by'ushinzwe ibikorwa remezo, akaba ari bwana Engineer Katabarwa Asabwe Emmanuel ugiye kudufasha gusobanura. Mu minsi ishize mwabonye ikiganiro twagiranye n'umudamu witwa Umurisa asobanura uko umujyi wa Kigali wamwimye ibyangombwa uko byagenze mu buryo butandukanye ngira ngo ababanye natwe muri icyo kiganiro mwarabibonye. Tujye kugana rero kugira ngo tumenye ni iki mu by'ukuri kirimo kuba hagati y'umujyi wa Kigali n'uyu budamu. Nk'uko twari twabibasezeranyije rero twavugaga ko tuzabashaka amakuru kugira ngo twumve mu by'ukuri igihari. Tuguhaye ikaze rero mu kiganiro. Murakoze cyane. Yego, ngira ngo iyo bavuze ibikorwa remezo abantu batangira kumva ibintu bitandukanye. Ubwo ariko kuko tugiye kuvuga ku kibazo cy'umurisa haraza ku kijyanye n'ingurane. Itegeko rivuga iki ry'ingurane muri rusange? Itegeko rivuga yuko iyo umuntu agiye kwimurwa n'igikorwa cy'inyungu rusange agomba guhabwa ingurane ikwiye, ikagaragaza inzira zicamo kugira ngo iyo ngurane ikwiye ibashe kugaragara iyo ariyo, uburyo kibarwa, uburyo kitangwa n'uburyo ki noneho iyo imaze gutanga ibikorwa remezo bibasha gukomeza bigakora. Ninde wemeza ko aho hantu hakwiye kujya igikorwa rusange kugira ngo abahatuye bimuke? Igikorwa rusange ubundi cyemezwa n'inama njyanama, umushinga wemezwa n'inama njyanama yuko ari umushinga w'inyungu rusange. Birumvikana ariko imbere y'uko inama njyanama iwemeza hari ibindi bwanzereza birimo inyigo zikorwa n'abatekinisiye. Iyo zimaze kugaragaza yuko aho hantu ariho cya gikorwa kizaca,
bishyikirizwa inama njyanama yabona byujuje ibiteganywa n'itegeko yuko uwo mushinga w'inyungu rusange ikawemeza nk'umushinga w'inyungu rusange noneho imaze kuwemeza nibwo noneho hajyaho kubara ibikorwa bizaba bizagirwaho ingaruka na wa mushinga w'inyungu rusange ibyo nabyo bigakorwa bikozwe n'umugenagaciro w'umwuka byagena agaciro akaba byashyikiriza inzego zitandukanye nanone zirimo uwimura ariho kuri kesi mwavugaga harimo umujyi wa Kigali ku nzego zitandukanye kurinda ugera ku nama njyanama rikemezwa iyo rimaze kwemezwa rishyikirizwa nyirabyo kugira ngo abashe kuzuza ibisabwa kugira ngo yishyurwe. Kuri iyi kesi y'Umulisa hari byamaze kwemezwa rero ko agomba kwimuka. Yego. Hazabera iki? Ni umuhanda. Umuntu avuze umuhanda wenda muri video yacu y'ubushize abantu twari twaberetse kandi wowe urahazi haruguru y'ikibanza cye hari umuhanda no munsi y'ikibanza cye hari umuhanda umuhanda mugiye gushyira mu kibanza cye wenyine n'uzabuva hujya he kuko hirya ntuza senateri nawe amaze kuzuza aka kanya sintekereza ko yaba arimo yubaka yuzuza nawe muri bumwimure igenagaciro ntago rikorerwa umuntu umwe kuye ko hari n'igihe byaba yenda ari amasangano ariko kuri kesi ya y'Umulisa ntago ari Umulisa gusa ni ibintu bituruka ngira ngo abahazi kari agace bazi agace bita mu Kabuga ka Nyarutarama muzi yuko hari nabo twamaze kwishyura ugiyibona hari n'abashenye hepfo aho kari agace ngira ngo abahazi bazi yuko mu masaha nimugoroba mu gitondo haba hari mu byigano uriya muhanda rero ugiye kwaguka hariya nyirango mwabonye ko twabitangiye hazajya ibiraro bizaturuka nk'ahari hagati ya Airtel ni hamwe na n'iyindi nyubako ihari hazaturuka ikiraro cyiza hejuru kikagera hafi na hariya kwa Kamuhanda iyo bigeze kwa Kamuhanda rero umuhanda uriya uyu ukomeza uza Yamaha uzubakwa nawo ube mugari ariko we arimurirwa kuri section ya junction ya Kabuga ka Nyarutarama so ntabwo ari wenyine ni benshi bari affected ndetse hari n'abishyura hagati y'uriya muhanda wo hasi n'uwo haruguru ariko ni urimo wenyine usibye abari hepfo urimo wenyine uri affected kubera ko urumva we uko imihanda imeze isa nkaho ikoze nka V birumvikana rero we kuko yegereye muri yangu ni ya V we hari igice kinini imukoraho ariko mu by'ukuri nta nubwo ari igice kinini ku kibanza cye kuko ikibanza cye ifite hafi metero kari 1,050 na zingahe kuri izi 1,000 turatwaraho 400 n'utundi dukeya ngira 26 byumvikana ko asigaranye ikibanza kirenga square meter 634 ashobora kongera akabyaza umusaruro aha ndi bugaruke ngira ikibazo mwemeje ko hano hantu hazaca umuhanda mu buhe mwaka ni proje imaze iminsi ngira ngo niba ujya uca kare agace wabonye yuko twatangiye kubaka hashize igihe kinini so tumaze igihe kinini du communicatinga actually n'uwo kiriya kibanza cyanditseho kuko mu by'ukuri kiriya kibanza nta nubwo cyanditse ku Mulisa kuko ko amakuru twaje kubona ari uko Mulisa yaguze ariko iyo ugiye muri system muzi yuko mu Rwanda ibibanza byose biba bifite uwo byanditseho hari ugaragaramo akaba rero twingegenze kugeza igihe yatugaragarije ko mu by'ukuri yagurishije na Kamuhanda turabahamagara kugira ngo tubafashe bakore mitasiyo tubashe noneho kuvugana na nyiri ikibanza mu by'ukuri wakiguze apana ugaragara mu rwego rw'ibyangombwa ariko bagaragaza ubushake bukeya birumvikana kandi umushinga ugomba kugura na injiniya ndongera kubaza iki kibazo cyanjye nagisubiramo impamvu nabazaga ngo bimaze igihe kingana iki twagira ngo tubihuze n'icyemezo cy'urukiko ubwo Umulisa yatsindaga Gasabo karere ka Gasabo ku bijyanye no kumwimura mu nyungu rusange urukiko rwemeje ko nta buryo burimo kugaragazwa bw'inyungu rusange aha jyewe ndimo ndibaza muri budufasha kubona inyandiko ya nyobozi cyangwa ya njyanama mwemeza ko mu bantu bazimurwa uriya muntu mumushyiramo cyane ibyo ngibyo hari ababishinzwe uri bukuri cyane bagwiza izo nyandiko uradufasha kugira ngo ikiganiro kize kuba cyuzuye iyo nyandiko ya njyanama yemeje ko aho hantu hari inyungu rusange inyandiko zirahari zose zigaragaza umushinga wemezwa gute nk'umushinga w'inyungu rusange wemezwa nande correspondence zigenda zandikwa ni ibintu byose bihari mukeneye ababishinzwe baraza kubibaha uyu munsi nubwo ikibanza kicyanditse kuri Munyaneza
ariko wa aremera no mu rukiko mu cyemezo cy'urukiko cyemeza yagaragaje ko nubwo ikibanza kimwanditseho ariko yagurishije n'inyandiko zirabyemeza bo hagati yaba uwaguze n'uwagurishije nta kibazo bafitanye ariko kiriya kibanza cyaje gucibwamo ibice gicibwamo ibice nyuma yuko akarere ka Gasabo gategetse umurisa kubaka umukingo watwaye miliyoni 16 kandi afitiye n'inyandiko bitewe n'umugenagaciro kuki uyu muntu yasabwa kubaka ahantu hatarahe wakavuga ngo ikibanza cye bagikasemo ibice ese ibyo bice bakase nibyo mushaka gutwara nk'ingurane mukamusigira hariya hagati biteye bite kuba uburyo gikasemo kuko ngira ngo gikasemo ibice nka bitatu hepfo y'umuhanda ni leta haruguru y'umuhanda leta yarahatwaye naho imusigiramo hagati ngira ngo ibyo tuvuga byose bibe ari ibintu bishobora kuba bikurikije amategeko iyo twimura ibikorwa bibangamiye projet runaka hagenderwa ku mahame runaka ni ukuvuga ko turabanza turebe ikibanza kiri affected cyangwa se kizagirwaho ingaruka icyo kibanza kiragaragara neza muri systeme ubuso bwacyo aho kivaho kigarukira naho kiba affected ibyo ni ibintu bigaragazwa mu buryo bwa technique so nagira ngo rero twibande muri ibyo biri technical kuko nibyo numva biri budufashe cyane kurenza amateka tudashobora kubonera yandi bimenyetso rimwe na rimwe cyangwa umuntu ashobora kubivuga uko abyumva kuko itegeko ryimura rigaragaza yuko himuka umutungo runaka umutungo hari ubiranga ngira ngo ni UPI ifite n'imbago zishobora kugaragara so umutungo turimo twimura rero ufite imbago runaka so aho dufata harazwe nakubwiye ko ari metero kare 426 ziva kuri metero kare 1057 byumvikana neza ko hasigara metero kare 634 izo ziri ku cyangombwa kimwe cyangwa se ku kibanza kimwe ibyo bindi rero nta makuru mbifiteho ko ngiye mu makuru nyafite ku kibanza kigomba kizaba affected niba kwa by'umuhanda umuntu akumvise wagira ngo ikibanza ikibazo cy'uyu mudamu kije none ariko cyatangiye 2011 wari wiri wayoboraga akarere ka Gasabo bamubwira batubaka mu gitondo bati ntabwo wakuba kudashyizeho umukingo ngira ngo mu bintu ngira ngo waza kubereka hano niba ari we yabyeretse cyangwa undi umuyobozi w'umujyi harimo ibaruwa y'akarere ka Gasabo kamusaba gutanga miliyoni 36 ngo za kaburimbo zaciye aho ikibanza cye kiba kwa kundi ubutuye ahantu kaburimbo ikahaca yanga gutanga ayo mafaranga asabwa ko atazubaka atatanze amafaranga byose biza ari ibaruwa nicyo kintu nabonye kidasanzwe iranditse noneho nakwibaza ikibazo kigiye kumara imyaka hafi 10 gishingiye gusa ku kwimuka no kuzashyiraho ikiraro ngira ngo sinzi amateka yahari ahantu umuntu ashobora yenda kuba yose atari ko nyafite ariko amateka nimo ndeba ari disputed ni ukuba asabwa kwimuka ahera ryari ayo mateka ufite wowe ayo mfite nyahera twemeza umushinga nk'umushinga w'inyungu rusange andeba nk'umuyobozi ushinzwe ibikorwa remezo nayo kwimura uriya muturage ego ku bijyanye n'umushinga urimo hakorerwa ni ukuva mu wuhe mwaka umushinga utangiye umwaka ushize dutangira kubaka hariya ngira wa 2020 ego na rimwe so birumvikana ariko ubwo ndavuga gutehera ama design kuko habamo process nyinshi ntago ndi buvuge ngo buri akangaka ndavuga process zangu uyu munsi hakozwe iki munsi hakozwe iki ariko ayo niyo mateka numva yenda twakabaye tuganiraho haba hari ibindi yenda ntitwakabaye tubihuza n'uyu munsi kubera ko itegeko rivuga neza uwimurwa yimurwa kubera iki yimurwa te bigenda bite ibyo ndumva ari byo twakwibandaho tukareba se izo prosesi ziteganywa n'itegeko zaba zarakurikijwe habaye hari ayandi mateka yenda ya kiriya kibanza ndumva tutakabaye tuyahuza n'iyimurwa nyiri kugira ikibazo kuko ntabwo ari umuturage wanga ingurane ngira ngo nawe tugirana ikiganiro yaravuze ati bambariye ubutaka bwanjye bwose nakwishyura baba ari amafaranga n'inyubako barimo basenyiriho ntacyo bitwaye kuko ntabwo ari umuturage arabivuga mu mvugo ye wenda narimbisubime kuko ntazi wenda ko wabyumvise ariko biraza nurumva niba ikibazo mwe mu gihera 2021 umuntu yaragihera 2011 ariko hatangiriye ikibazo ngira ngo urimo urahuza ibintu bitandukanye niyo mpamvu navuze ngo habaye hari ibindi bibazo
kira kibanza kigeze kugera ndikuye kubihuza n'iyimurwa ry'inyungu rusange biri butandukane bite kandi muri mu mwishyura ruko mukemuye ibya mbere ibihe bya mbere bihari ibyo navuze nyine tutakuye guhuza imbibi ziragaragara z'ikibanza so abaya disputinga imbibi z'ikibanza hari uburyo yegera ababishinzwe bakabanza gukemura imbibi ariko ikibanza kirimo kimurwa uyu munsi nta kibazo cy'imbibi gifite ubutaka burimo bugenda buragaragara ubutaka muri system iyo umuhanda ukozeho yenda sinzi uko ndi bubishyiremo mu buryo butari tekinike kuvuga ariko iyo bimura iyo twuba ku muhanda turawushushanya wa muhanda ushushanyije tukawugenda bworoshye gusobanura tukawushyira hejuru y'ubutaka tukareba aho ugenda ufata ku butaka urajya hejuru y'ubutaka bwande yego noneho bwa butaka tukamenya ngo ubu butaka nubwo muri se so kuko bigaragara muri system tugahamagara muri se tukabatete rero kuri bwa butaka bwawe dusanze umuhanda ukoraho ibingana gutyo so bibaye rero ari ukuba ngo afite ubutaka buri hirya dukoraho hirya no hino twakabaye atugaragaza ati kuri iyi plot murakoraho ibingana gutya kuri iyi murakoraho ibingana gutya kuri iyi murakoraho ibingana gutya ariko iyo twebwe twimura nimwe ubwo twakozeho buragaragara ubusigara buragaragara yenda baye ikibazo ari uko atanyurwa n'uburyo kibyabazwe itegeko riteganya neza uburyo kinoneho iyo utanyuzwe bigenda gute nayo inama umuntu enda yamugira kureba kuki adakurikiza uburyo bwateganyijwe n'itegeko iyo utanyuzwe n'uburyo kibyabazwe mu by'ukuri se bwana engineer iyo umurisa uvuga ukoresheje ngo agenda biguru ntege mu kufata ingurane nagira ngo uze gukurikiza amagambo uko nagiye nyavuze nibazaga katuvuga wenda cyangwa ntabwo yihuta dufashe noneho kuko nashakaga kwibaza iyo yanga kubahiriza icyo mu musaba wasaba iki ahubwo wakabaye uvuga uti hasabwa iki tukavuga ibisabwa ibyo wakora yenda cyangwa tubahiriza cyangwa yubahiriza ndumva atari ibyo by'ingenzi cyane ibisabwa ni iki njyewe ndi buvuge ibyo yakabaye akora noneho ukareba niba yarabikoze cyangwa atarabikoze turagira ngo uduhe amakuru nk'umuyobozi muturage ibyo mu musaba yarabikoze cyangwa yanze icyo akora niki yanze yakoze nta na kimwe yakoze kubera iki ababwira ko ku impamvu atabishaka ari iki mu by'ukuri nk'uko natangiye nkubwira yenda sinzi niba tutarimo dusubira aho twavuye iyo twimura tureba uwo ubutaka bwanditseho mu rwego rwemewe n'amategeko kuko ntabwo wakwishyura ubutaka nk'ubu Scovia waguze ubutaka nta kigaragaza ko waguze hari kigaragaza ko umutungo w'umuntu awutunze mu buryo bwemewe n'amategeko so iyo rero ibyo bigaragaza twebwe niwe tureba ari nabyo byakozwe tubona ubwo butaka buri affected bwanditseho turamwandikira tumubwira yuko tugiye kumwimura tumwereka igenagaciro ubundi itegeko riteganya ko iyo umaze guhabwa igenagaciro yamaze kwemeranywaho kwemerwa n'inzego zibireba nk'uko twigira kubivuga usabwa yuko mu minsi itarenze irindwi ugomba kuba wagaragaje yuko utemeye iryo genagaciro ibyo bikagaragara mu nyandiko ya minsi irindwi umaze kugaragaza yuko utemeye igenagaciro mu minsi icumi ugomba kuba washyizeho umugenagaciro wawe w'umwuga akagaragaza noneho we agaciro umugenagaciro wawe abona gakwiye gatandukanye n'ako urwego rwimuye rwimura cyangwa bigahura iyo bihuye nta mpamvu yo kutabyemera iyo rero agaragaje yuko bidahuye birumvikana abagenagaciro bombi baricarana bakagereranya kabati aha wowe iki wavuze yuko ari beto metere kibe eshanu ngenda abone eshatu wabaza ute bakaganira nk'abaprofeshoni so iyo bamaze kwemeranya cyangwa se kutemeranya aho begera za nzego zombi iyo bemeranyije begeranya za nzego bahagarariye zombi ari urwego rwimura ari n'urwego rwimurwa bakavuga bati rero twabaze dusanga ibyo byari byakozwe ari byiza icyo gihe habaho kwishyura iyo hatabayeho kwemeranya bikagaragara yuko yenda hari urwego rwimura rwibeshye kandi koko bigaragara byagaragajwe n'aba mugenagaciro w'umwuga urwego rwimura ruhagarariwe n'aba mugenagaciro rurabibona koko rwari rwakoze ibitari byo
noneho bamujyana agacera akabwira urwego rw'Imana ati mu byukuri aha habayeho kwibeshya bagafata bya bindi by'umugena agacira uvuguruza bikemera bikemezwa n'inama njyanama akishyurwa iyo habayeho rero kutumvikana birumvikana ngo nuko kuba aba professional bombi batabibona kimwe ari umwe akavuga ati ngiye ndi mukuri n'undi ati ndi mukuri itegeko nabyo rero biteganya kuko rero rivuga yuko izo cases zishobora kubaho niho hahandi noneho urwego rw'Imura ruba rutegetse kwishyura urwo ibyo rwo rwemera yuko ari byo noneho wawundi akagana amategeko akamurengana ibyo byose rero nta kimwe cyakozwe aha birumvikana ko Umulisa we ntacyo yakoze kuko siwe nyiri ubutaka yego Munyaneza nawe yanga kwemera ingurane Munyaneza we yatumenyesheje yuko mu byukuri ubutaka butakiri ubwe so tumaze kubibona yuko mu byukuri busa nkaho babutereranwa turabahamagara byatangiriye mu guhamagara kugira ngo tubafashe akore imitasiyo noneho tuvugane na nyirabwo kugira ngo za niba ari ibyo yemera abyemere niba ari ibyo atemera iyo kutabyemera ibyo ntibabikora ntibemera yuko tubafasha imitasiyo habaho kubandikira tubabwira tuti noneho muze mukore imitasiyo kuko twamaze kubona yuko uwo Munyaneza uvuga yuko ubutaka butakiri ubwawe wagurishije ukawemera uyu ariko twe tubona bukikwanditseho kugira ngo uri yagire uburenganzira nuko bari we mubanira yego nimuze noneho mukore imitasiyo ibyo nabyo ntibyakorwa turategereza igihe runaka so birumvikana rero niyo mpamvu nakubwiye ngo itegeko yenda uraza kurishaka nabyo urebeho ntabwo riteganya yuko iyo habaye ako gasigane yuko ibikorwa by'inyungu rusange bikomeza bikadindira ibyo birakomeza noneho yenda bya biganiro bigakomeza cyangwa se ibyo amategeko ateganya bikaba ari byo byubahirizwa ariko umushinga w'inyungu rusange ugakomeza aha watuma yabage cyangwa n'abadukurikiye bibaza Munyaneza nk'umuyobozi kuba adashobora atarababwiye ati wenda uyu mudamu yanze mitasiyo kandi sinzagumana ubutaka sinzi wenda niba iyo abantu babigenje bafite ntibubahiriza amategeko ibintu mubikuraho mutitaye mukavuga muti ubwo nibaza tuzababwira ibyo twasanze bigenda bityo abantu babigenje barya ndumva mu by'ukuri we ntacyo yakaba yakora kuko mitasiyo ikorwa hagati y'abantu babiri we afite ubushake bwo kuba yakora imitasiyo kuko ubutaka remera ko yabugurishije byumvikanye ubwo wenda tuzadeka kuko turi abanyamakuru tuzajya kubaza Munyaneza twumve icyabaye gituma adashobora gukora imitasiyo n'uwo yagurishije sinzi kubera ko ushinzwe ibikorwa remezo niba uri bubashe kunsubiza ku kibazo kijyanye no kuba ibikorwa remezo ibyo yari afitemo birimo gusenywa kandi yarubatse ahawe icyangombwa n'umujyi wa Kigali niba ari wowe ubinsubiza niba nzashaka ushinzwe imyubakire Solange ibyo bijyanye na expropriation no gusenya biriya bijyanye no kubaka umuhanda iyo nkuko twabivuze itegeko riri kiriya rivuga yuko iyo igihe cyo guhabwa ingurane kigeze ugahabwa ingurane ibyo wishyuye bigomba kuvaho birumvikana iyo bitavuyeho nk'ubu ngubu ntiwifuze yuko baguha ingurane ntunagire icyo ugaragaza birumvikana ntabwo umushinga uhagarara hari ibikorwa kugira ngo mu by'ukuri bigaragaze yuko hakozwe ibishoboka byose kugira ngo ubashe kwemera ingurane uyihabwe ingurane ikwiye so birumvikana rero iyo hatabayeho ubwo bwumvikane cyangwa se ubufatanye niba ariko umuntu yabyita sinzi kugira ngo ibiteganywa n'amategeko bibashe kubaho bindi byitwa ngo ingurane yumvikanwe ni ingurane ikwiye ntabwo yumvikanwaho hari ibipimwa ni nayo mpamvu itegeko iteganya ko hari n'igihe mutakumvikana kuko hari ibigenderwaho kugira ngo yangurane ibikwiye so iyo rero bitagenze gutyo itegeko riteganya yuko umushinga ukomeza birumvikana kugira ngo umushinga ukomezwe n'uko bya bindi bigomba gukurwaho ubwo birumvikana byaba bifite ibyangombwa byaba bidafite icyangombwa biba bigomba kuvanwaho kugira ngo umushinga ukomezwe bipfa kuba byarabazwe agaciro kabyo ni ukuvuga ngo n'iriya nzu ye yakuweho yabariwe agaciro mu gihe azayemera kugira azahabwa ndetse niba ari warayifite imubwira ngo agaciro k'amafaranga yawe n'aya mu gihe utayemera aba yashyizwe mu isanduku ya leta igihe uzumva bitunganye uzaza tuyaguhe ubwo ngira ngo kubera ko biri bugora niko ngira ibindi mbaza wambwiye ko njye nawe turi buvugane duhere 2021
ndagerageza nyubahirize nyuma ibyabaye imbere ubwo na mateka biragoye ko wirazaza kuvuga kuko ni uri mu mateka biragoye ko meya w'umujyi wa Kigali w'icyo gihe azaza kuvuga ariko ngira ngo icyo tutemeranya ni uguhuza ayo mateka na expropriation kuba ayo mateka hari yenda birashoboka ko hari ariko kuyahuza na expropriation kuko expropriation igira amahame agenderwaho yenda twakabaye tuganira muri ayo mahame tureba nayahe yubahirijwe nayahe atubahirijwe hakozwe iki cyo ndimo nibaza ariko guhuza ayo mahame na mateka nashakaga guhuza amateka n'amahame n'uburenganzira bwa nyirubutaka nk'urukuta yubatse rw'amabuye ngira ngo abantu bararubonye mu kiganiro cyacu bushize wenda turi gufasha abantu n'ubuturugaruremo barubone kandi haruguru y'ubutaka bwaho ubutaka yari yubakiye babumukuraho so urwo rukuta ntabwo ruri mu kibanza cye ruri mu kibanza cye ko baramubwiye bati niba ari we nyirubutaka urubaka uru rukuta yandikiwe niba ruwa n'ubuyobozi biri simple rero iyo ibikorwa byose biri muri cya kibanza sibyo birabarwa n'igiti kirimo cyaba cyaratewe cyaba cyarimejeje kirabarwa mu bintu mwabaze se ubwo rukuta uraruzi mu rubara ngwende byasaba ko tujya muri ntuza kugira ngo turebe ariko simpamya neza igenagaciro atemera niba iyaba rutarurimo yakabaye hari process nabigusobanuriye yuko aza akatubwira ati iki ntimwakibaze iki mwarakibagiwe kuko itegeko rya biteganye so numva rero ubu tutakabaye tuvuga ko hari ibyo bagira ubaze yakira yo mwagenye ubwo butaka bwe buri ku ruhande bundi buvugwa ko bwaje gukurwa ku cyangombwa cye cya mbere icya kabiri kikaza batabushyizeho wagura yaguze ubutaka bwose niko avuga ariko icyangombwa cy'ubutaka cya mbere aricyo cyashingiyeho hatangwa ibindi bitaka ibindi byangombwa bwerekanaga ubwo buso bwose ese yenda nanjye kugira ngo nkubaze yenda kugira ngo bidufashe yenda kugira ubwo butaka bundi butari kuri icyo cyangombwa avuga ko bwo bwabaye affected buya niba butarabaye affected rero buracyahari numva icyaba cyiza kugira ngo adindije umushinga yakwemera ingurane ya hahandi twebwe twemeranya ne hombi noneho byarangiza agafashwa kureba ngo bwa butaka bundi bwe bwagiye hirya no hino bwagaruka gute kubera ko hariho uburyo ki abantu bakosora imbibi birumvikana habaho kutumvikana imbibi ubutaka bwanjye nturanye na Scovia yabutwaye hari uburyo kibikosorwa ntabwo bikosorwa na leta nta muturage ufite uwo ari we wese na leta niyo yabutwaye ubutaka tugira cases nyinshi aho ubutaka yenda leta yari yaribaruyeho ubutaka bw'umuturage kubera ko yenda nta makuru yari ahari igihe kibarura bakaba batuye ubutaka budafite ibyangombwa ko ari ubwe bwa butaka bumwibaruraho ntanumva rero kuba hari ubutaka butari kuri cya cyangombwa turimo twimura ntabwo byakabaye ikibazo kimubuza yuko expropriation ikora ahubwo yakabaye ikora ariko akavuga ati rero nk'ubuyobozi mumfashe dore mfite ibyangombwa by'uko ubutaka bwahoze ari ubwanjye none ntibukiri ubwanjye buri kuri leta mumfashe tubugaruzeho ibyo birakorwa cases nyinshi zirakorwa nta numva bitakabaye ikibazo kidindiza umushinga cyangwa se kimuhangayikisha atabigerageje ngo wenda binanirane tubashe kuba twagira gusa hari izindi mpungenge yagaragaje tuganira arambwira ko atubwira ko n'abandi batuye aho ngaho 2008 bimurwa babwiwe ko ari inyungu rusange mu by'ukuri izo nyungu ntazihari hatuye senateri hatuye minisitiri hatuye Scovia hatuye noneho akavuga ati nk'uwo mushinga muvuga wo kubaka w'umuhanda haruguru y'ikibanza hari umuhanda na hano hari undi haramutse habaye no kuwagura niba hari ibice muzaza gufata hano ikindi kibanza cyasigara nk'uko ubivuga noneho mukamubwira muti rero ahaho ntituhakwemerera ariko ibi wubatse aha ntitubikoraho bigumana cyane ariko w'igihari n'uko ubutaka bwose bugomba kugenda oya ibyo urabivuga nakubwiye kuri njye ndimo ndabivuga uko bindi nyine urabivuga uko abikubwira ariko ndabivuga ntabwo ariko kuri aho niho nshaka kuri metero kare igihumbi na 57 umuhanda uratwaraho metero kare 426 byumvikane neza harasigara metero kare 634 ngira ngo ubwo ngubwo kandi zavamo uburyo bwo kubaka ikibanza kinini cyemewe mu mujyi wa Kigali ni 23 ubwo ni metero kare 600 warasigarana 634 bivuga ko birenze ikibanza cyemewe kubaka aracyabyemerewe rwose kubaka aracyabyemerewe ahubwo yakaba yegera ubuyobozi akavuga ati nibyo koko hagiye kuza umuhanda ahubwo ugiye no kuzamura agaciro k'ubutaka bwe so hahandi hatwawe n'umuhanda muhanyishire kuko nahange
none ahubwo mpindure design kuko birumvikana inzu y'ahantu yari iteretse iraba affected mpindure design mu mpibyangombwa nongere nubaka ubutaka bwasigaranye kibazo cyari kuba avuga ati nsigaranye ubutaka butavamo ikindi kintu butavamo ikibanza kandi ntimubinyushira niba nkumvise neza engineer n'ukuri ya mudamu cyangwa se uwo baguze ari bwakiri ingurane yaho mwatwaye kubera ko umuhanda ugiye kuhajya akaza no kwaka icyangombwa cyahasigaye yego yego aha harimo kandi kantu asenye barimo gusenya hariya bamwandikiye baruwa ihagarika kusukubaka imubwira ko yubatse inzida komeye ashaka ngo company iyo nkoresheje ngo mashaka ngo wumve ko ariko yambwiraga ashaka company yigenga yo gupima ubukomere bw'inyubako ngira ngo murayigira murayizi umujyi wa Kigali yigenga ntago tigira we ntago mvuga mu mujyi nka office ndavuga mu Rwanda company zigenga irazi rapima iyerekana ibipimo by'inyubako ye ubukomere ifite babiha umujyi wa Kigali nyine kwerekana ko ibyo bavuga ko bitakomeye ariko special mu kubaka cyangwa abayinjiniya berekanye ko ikomeye ariko ntibyakuraho n'ubundi bagira bate barasenya kandi basenya yanzu yose nge narahageze bahasenya inzu yose n'umuntu avuga niba mwebwe mwari gutwara igipande kimwe cy'inzu nubwo wenda umwubatsi naza azasanga igice cyasigaye kitafatirwaho kukimwe mwashenya inzu yose kandi mwebwe ubutaka mushaka bw'ingurane bufite igipande kimwe kinzu aha ndibaza kuki musenya inzu yose yego ngira ngo yenda ibi wazabikoraho ubushakashatsi ukareba handi tugenda twimura nk'iyo dukoze ku nzu bigenda bite yenda nubikora uzongera tugarukire yenda cyangwa ukora ikiganiro wowe wabitubwira kugira ngo badukurikire ngiye kubikubwira kugira ngo nawe nk'umunyamakuru uzabikurikirane so iyo dukoze ku nzu niyo twaba dutwayeho inkingi imwe muyigusha hasi yose oya wibyita gute muyikuraho yose iyo nzi ibigomba kuvaho impamvu nta yindi nuko inkingi imwe ku nzu ihungabanya inzu yose imiterere ya yanzu ya nzu yose iratwarwa ariko ubutaka iteretseho butabaye affected bwo ntibutwarwa ariyo mpamvu wongera ugahindura design ugasaba ikindi cyangombwa ukabwubakaho ibyo ni ukugira ngo tutangize inzu yawe tukayitera ubusembwe wajya kuyubaka ukayihengekereza ikibazo cyangwa se ikazi deformye cyane cyane ko no kuva ku muhanda hari intambwe runaka ziba zisabwa kuyigizaho inzu inyuma kugira ngo inzu ibanze engineer iki kintu cyumvikanye niba uyu muturage adasabwa kuhava hose kandi agasigarana ubutaka bwo kubakwaho icyo asabwa ni ukuza kongera kwaka ibyangombwa nk'uko n'ubushize umukuru w'igihugu yahaca akavuga ati inzu kuki yabaye itya yaza bakamuha icyangombwa kubaka bakagaruka ariko batwemere ko hari ukuntu umuturage ashobora kumva ibintu nabi cyangwa umusobanuro akabimubwira nabi nshimye ko dusobanuriye icyo ndatekereza ko nawe Murisa n'abandi bavugaga bati byagenze bite bumvisha igisobanuro ubwo Murisa aragana ubuyobozi yongeye cyangombwa yubaka rwose yikomere turamufasha ubu mu rwego rwo kwihutisha iyubaka ry'ibikorwa remezo niyo hari icyangombwa udafite twebwe turaza tukagufasha tukarebwa n'inzego ibiri amahirwe umujyi wabayo uhora umvikana ibintu bibiri utakavuga ko bwavuyeho bwarubwe ubwo ngubwo hari ngira ngo buraza azaregera kugira ngo uwabutwaye umusubize yego hanyuma agaragaza ibimenyetso koko ko bwarubwe na mbere yuko butwarwa n'ibindi nk'ibyo murakoze cyane reka tugushimire murakoze nawe reka rero nshuti bakunze mwabanye natwe muri ikiganiro tubashimire kandi dushimire na engineer Katabarwa akaba ari umuyobozi mukuru mu mujyi wa Kigali ushinzwe ibikorwa remezo adusobanuriye ikibazo kiri kuri iki kibanza cy'uyu mudamu gusa ukurikije uko twaye twumvisha uyu mudamu nuko bisobanurwa hari ubwo bwo kuvuga ngo nta buryo na bucya asigaranye bwo kuba ashobora gukomeza gutura ahantu yifuzaga gutura niba koko ubuyobozi busobanura ko butwaraho akantu gato cyangwa se hanini bitewe n'uko nyir'ubwita bivuga ariko hagasiga amahirwe yuko n'uwundi agifite ikibanza cyo kubaka kandi ubuyobozi bwiteguye kumufasha kubona ibyangombwa ngo akomeze yubaka ature reka nyuma y'ikiganiro tuzongera gusura Umurisa tumubaze ku bijyanye n'icyo ubuyobozi buvuga n'uko bwabisobanuye twumve nawe ikibazo afite tunamubaza impamvu adashobora gukora mutasiyo mu buryo bwihariye niba bikunda uwo baguze nawe akatwemera kuvuga tuzavugana nawe turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza.